Yawe uyereke ko ntacyo ushoboye ariyo ya mbere. Rwose. Mu byo ukora byose uyereke ko abaye atariyo ntacyo wakishoboza. Ubundi byose ubiyiharire, urebe ngo iragukorera ibintu birenze. Njye ryankoze ku mutima n'ubundi kurikurura. Mood yari arimo ntabwo yari iyo kushwishuriza ngo mbabwire ngo nta etaje agira, ahubwo ibyo yavuze byari ku mutima rwose, ahubwo ni agatego yanteze sha. Ese mu nda wumvishe bigenze bita akimara kukubwira gutyo? Rwema, wumvishe bigenze bite mu nda? Mu nda se ndacyahagira? Eh. Amara yabaye kati ibice bice n'uyu mwuka ndi kuvuga sinzara. Ariko reka mubwire, tugaruke kuri Beti, sibyo? Beti nkeka kwenda ko nta bundi buntuza bucakura yabikoranye. Uyu mugore wimuvuga, umugore ni indyarya, ni indyarya uyu mugore. Ariko tuza, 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 sibyo? Gerageza. Yanyihishemo uriya mugore yigira mwiza cyane, ariko Ariko urumva ko nawe ndamubonye sha. Nawe yakwishyuraga, nawe wamwihishemo Ndamubonye. inshuro ebyiri zose. Adolphe, ndamubonye. Inshuro ebyiri zose wamwihishemo, inshuro ebyiri. Iya mbere wamuzaniye umwana umubeshya ngo na mushiki wawe, sibyo? Ariko arabeshya. Ibyo birarangira. Ubwa kabiri urongera umuhisha amasambu. Ntacyo bimbwiye, cyayi icyo ntazakibona. Ufite n'imirima y'icyayi. Numva nubwo noneho yavuga ngo agiye kumbeshya ibiki, iriya ndayimuhaye, ariko icyayi cyanjye ntazashonaho n'urwara. Ufite imirima y'icyayi se burya? Saze nkujyane ku ruganda urebe imigabane mfitemo. Okay, Rwema, mva nkubwire, inoze nyishyize ku 500,000. Nubwo yashyira kuri miliyoni, inzu nayishyura, ntunkange. Nanakuba akazi izi kubye izi ngibi inshuro ebyiri, cyangwa wagize ngo ni bya bindi bya kera. Rwema, none reka ngiye nkubwize ukuri, uri dayimoni mbi, ni nawe uhagarariye amadayimoni hano mu isi yose. Byose birampindura, hari umurizo ndi bumereze. Ufite imirima y'icyayi wowe? Hey. Hey. Akuze amafaranga ya tike naguhaye ngo wabuze tike yo gutaha, nta soni? Uzi burushete nagiye nkugurira umbwira ngo ntiwayiherukaga, ngo imisaya yari igiye gukebana, kumbe uri kuyivovora nk'umuntu. Ndabizi bamwe mu bakunzi ba filime yacu bise My Heart barakaye, cyangwa se bari kumva batishimye, bakumva badashaka ko twashaka no kuba twabaha aya matangazo. Dore ndaje ngo mbabwire rero ukuri kwa nyako hano ngaha. Mwebwe musanzwe mukurikirana filime yacu bise My Heart, aho muri mukava mukagera, so nababwiye ibibazo bya mbere Daddy yari afite. Ikibazo cya mbere nababwiye ko ari icy'inzu yo kubasha kuba bakiniramo filime bise My Heart. Icyo ngicyo rero kikaba cyakemutse. So ndagira ngo mbabaze mwebwe muri hano ngaha kuri urubuga rwa YouTube cyangwa muri gukurikirana iki kiganiro, ngewe ubaha ikiganiro bita Didier. So none se reka mbabaze ikibazo, mwebwe musanzwe mudukurikirana umunsi kundi: ese ari wowe ufite ikibazo kiri kubasha kuba cyatuma ibintu byawe bidasohoka, waza kubwira ngo iki abafana? Nawe ubasha kuba kwigira Daddy cyangwa se Kiramani. Gusa mu by'ukuri koko, kubera ko mutazi ukuri, mugomba kuba mubabaye. Nacyo ni ikigaragaza ko mukunda filime yanyu bise My Heart. Gusa ndagira ngo mubwire ukuri yuko mukomeze kwihangana, nawe ntabwo yicaye, yahangayitse bitewe n'uburyo ibikorwa bye bitari kugenda neza ku murongo. Mbibutse ko yabasha kuba yatuma ibikorwa bye hanze, ariko bibasha kuba byahomba. Rero nako ni agahinda kari kubasha kuba katuma filime ye itabasha kuba yasohoka. Mu by'ukuri koko ntabwo ari filime irabise My Heart gusa itari kubasha kuba yashyirwa ku murongo yonyine gusa. So hari indi yitwa The Spine, nayo murayizi musanzwe mukurikirana, nayo ntabwo iri kubasha kuba yasohoka. Urumva rero ni filime ebyiri zitabasha kuba zashyirwa kuri YouTube channel. Ariko ndagira ngo mbasabe ko mugomba kwihangana, nawe ntabwo ari we gusa. Ndabizi ko filime bise My Heart iri gukorwa, just now ari kwihangana kugira ngo akomeze kwirengagiza ibibazo afite, ariko akomeze kuba yaba filime ye, ibikorwa bye bidasubira inyuma. Gusa ndababwira ko abantu nanone kandi iri tangazo babashe kuba baduha, Yannick n'inshuti wabashe kuba watubwira ngo iri tangazo turihe abafana be basanzwe bakurikirana filime ye bise My Heart. So yambwiye ngo rero abantu bafite impano cyangwa se talent mu rurimi rw'amahanga, ngo babashe kuba batwandikira muri comment, ubundi dukomeze kuba twabasubiza. Ubundi tumaze kuba twakwakira abantu babiri bitewe n'itangazo twabashe kuba twatanga. Rero abantu babiri babashe kuba bava muri iryo tangazo twabashe kuba twatanga. Gusa turababwira ukuri yuko filime bise My Heart natwe tuyikunda, nubwo tubashe kuba twayikina, ariko iri kubasha kuba yategurwa kugira ngo just nawe mwebwe mubashe kuba mwayibona. Gusa nabashe kuba nabumvisha ko Daddy yambwiye ngo mbashimire uburyo mugenda mumukurikirana kandi mukabasha no kuba mwatega amatwi cyangwa se ibiganiro iyi YouTube channel nshasha abashe kuba yakora yitwa Brown Entertainment, isanzwe ibaha amakuru ku bikorwa bya Niyonshuti Yannick. Ndagira ngo ngusabe rero by'umwihariko, niba wageze kuri YouTube channel, kanda subscribe kandi no kunzogera. Gusa abantu bari kugenda bandika barakaye, muze kuba mwakwihangana. Rero ibibazo arimo nizere ko bizaza kuba byashize. Ntabwo afite ibibazo byashira ku buryo yakwibagiza ibyo yari afite ejo bundi bamwibiye ama YouTube channel. Gusa ndagira ngo mbabwire ngo mukomeze kwihangana. Rero filime yanyu bise My Heart iri gukorwa, kandi uko iri gukorwa ni iri gutinda niko iri iraba iraza iryoshye cyane. Thank you very much, umunsi mwiza mwebwe musanzwe mudukurikirana, ndabashimiye, murakoze.